Chérie, shaza ukuntu nimba ndi kumva ndyohewe. Ndabizi. Ayiwe, urukundo ngufitiye, ni ukuri uri impano y'ijoro. Sha, nawe imitoma ya ntera ntabwo ikirangira. None se chéri, twaryamye kuko ejo nzajya kureba ahandi? Eh, harya ejo ufite gahunda? Oh, amasaha byarakuze. Arakuze cyane. Gusa iyo ndi kukwirebera mu twiso, mba ndi kumva nijoro ari nka mano. Kandi chérie, urabyibuka, ejo si 15 z'ukwa munani? Yego. Wibutse iki? Ndabyibutse. Wibutse iki? Nibutse nyine ko aribwo duheruka gukora mariage. Twakoze mariage kuri 15 z'ukwa karindwi. Ubwo si ukwezi gushize yawe, chérie? Karame. Uraryoshye. Ubundi nitunaryama, gusinzirira hano mu gituza cyanjye. Nyine none se urazimya itara ryari ngo turyame? Ndarizimya wo mu gasheri. N'ubundi se niyo ntaricana, ko ukomeza ukamurikira? Kuko se Nuko. Urakoze basi. Yawe, ngabanyegera cyane, chérie. Chéri, ndagukunda. Uzi njye nkukunda nka kwa kundi umwana akunda umubyeyi. Nta kindi kintu buriya wabona umubyeyi cyangwa umwana yanganisha urukundo aba afitiye umubyeyi we. Chérie wanjye, uzi ukuntu uryohera? Kuko se Ni ukuri, ayo chérie. Chéri, njya ntekereza ukuntu wahisemo mu bakobwa bose mwari muziranye bari beza, nyine ugahitamo ngewe. Ntoya, abo twari tuziranye ntabwo bari beza. Muri abo beza, ni wowe urabahagarariye. So nzaguhemba iki koko? Uzampembe kumbyarira impanga eshatu. Umubyariye esheshatu se? Yewe, mana yanjye, ntabwo ngira ngo ajya kukwereka data. Bwa kangahe? Bwa kenshi? Chérie, We. uzi ko nibutse ikintu? Ah, ejo ni zingahe? Si 15 z'ukwa munani? Eh, wibutse iki? Nibutse ko aribwo twakoze nyine mariage. Ayiwe chérie, uzi ko yahise mbyibuka neza, hashize ukwezi. Yawe chérie, We. ndagukunda. Ndagukunda. Ndagukunda yo, Imana ishimwe. Nkunda nka kangahe ku ijana? Eh, nkukunda 1000. Chérie, We. basi ryamire mu gituza cyanjye. Chéri, Gituza. uzi yuko twatinze kuryama kandi ejo nzajya kwa aunty? Eh, ufite gahunda ndende gutyo? None muturatinda gusinzira, imitoma yawe ubu ntera. Narega ntabwo ubonye uwampa imitoma maze nkagutomora agataha. Kurenza si yo mfite. Ayiwe chérie wanjye, ushaka kuryama? Nshaka kuryama nyine, mu gitondo mfite gahunda. Basi zimya itara. Cyane. N'ubundi se nimba uzimya kuri akomeza umurikiye. Basi ntera umutoma nyine w'iri joro turyame. Chérie wanjye, ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Ibyo si wabimbwira, mbwira irindi jambo basi ryiza. Te amo. I love you. I love you too. Wow. Ariko chérie, Kanya. kuva twamenyana hari ikintu nigeze nkubwira? Ngo hari ikintu wampishe ukwezi kose tumaranye? Kuva twanamenyana pe. None chéri, ni igiki wampishe ukwezi kose tumaranye, warampishe? Tuza chérie, basi. Ya. Oya, se ubu nakuvaho nkajyayo, chérie wanjye? No. Yumva, reka nkubwire. Oya. Basi. No. Umva nyine, ntabwo chérie, urabona ukuntu uri mwiza. Oya. Umva nkubwire ikintu ntakubwiye basi. Iyo izuba ritabaho, wari kuba urumuri rw'isi. Chéri, sha warunteye ubwoba. Ntukababare, chéri wanjye. Sha basi urakoze, ni ukuri warunteye ubwoba. Chéri, thank you, man. Yeah, thank you too, baby girl. Yeah. Basi nitara turyame, sibyo? Ejo mfite gahunda. Mfite gahunda? Yego. None se nindi zimya ko mbona urasigara umuritse, n'ubundi urumuri rwawe ruturuka? Wagize zimya ndikumurikire. Yawe kuko nibyo, chéri, amasaha ashobora kuba akuze, ariko Amasaha mana akuze. Ariko mana, agasheri kanjye, reka ngusegure basi. Noneho nzimya itara, sibyo? Nze ngire n'icyo ngukorera. Tugiye kuryama, nta byo kugira icyo unkorera, chéri. Basi tugiye kuryama, aho bararyama. Yesu washuwe zacu tuzirageze. Chéri wese yagiye. Ana we, 3 tuzageze. Chéri byatambyukije. Noneho urukundo rwanjye usanga rwagiye. Agiye kuba ajya koga. Ndafata ikiboko. Si ukuki yagiye atambwiye? Ndagutunguye gute se? Mbona nzi ko Ese ubwo ni igiki ngutunguje mu by'ukuri? Nari nzi ko wansize. Oya, ntabwo nagusiga. Ese ubu nagusiga ngasanga ni chéri wanjye? Mbona nari nzi ko nyine wagiye ku kazi ukansiga mu buriri. Ribaze, nagusize rwose. None nari ndi kwibaza ukuntu uraza umeze ukuntu, chéri we, chéri. We. Chéri, ngwembe n'ukuntu utunguwe. Wowe muri njya we. None njya we. Urumva wamenya iki? Cyo naguye iki? Ushaka iki se basi? Nshaka yuko uzankunda iteka ryose. Ibyo byonyine nibyo ushaka? Ushaka ko nzagukunda Yego, iteka? chéri. Ibyo. Byonyine. Gusezeranya ko nzagukunda iteka. Ya, chéri, ni ukuri urakoze, chéri. Ahubwo wowe urakoze. Mbashire murancuka kandi hari umwuka nako anti twe dufitanye gahunda, murancuka murancuka. None se chéri, ugize ngo reka nkwereke. None se ugize ngo ni ryari? Shani 3:00. Reba, dore phone yawe. Nyine phone yanjye mirabura saa 3 tuzagize irihe? Saa 3. Kandi rero ifite. Dore hano ni 11:20. 11:20? Na 20 naje ndabihindura. Oya. Uryamye. Ubuki. Nzimya n'amatara byose, ibintu byose. Isaha yanjye ntabwo ari yenyewe. Ntukada do nturebe isaha, dore n'iyindi mwari 11:26. Mbese ngo Utekereza yuko ntamukereza koko? Sheri, muranyereza. Se waraye ubwiye gahunda zawe? Reba ku isaha yanjye. Iyi, ndabyumva, ni ukuri pe, ndabyumva. Isaha yawe iri kubara saa 3, ahubwo kuki utambajije uti kubera ikiri kubara saa 3? Ikibazo nese wagize ngo habyutse imvura igwa? Oya, ahubwo si kuki ntari najya ku kazi? Reka da, chérie, yado reba nurako iri kubara saa 3. Iyi ngiyi irimo igihe cya nyacyo, iri kubara 11:00. Mbese Ariko chérie, uzi ko wanyibagiwe? Chérie, uzi ko utakinyibuka? Reba tumenyana byonyine turi muri bisi. Oya, banza ubwira bijijisha byanjye. Chérie, nyine naje ndabihindura uryamye, ndakorosa neza, ewana ndakabisoma, ariko chérie Bivuze wanjye ngo ntabwo ndakiriye. Ntabwo wari wakererwa we na gato, maze nanjye sinakererwa. Kuramo inkweto nyine turyama. Chérie wanjye, ariko shawe ni mwiza, ewe we chérie, gikundiro, nakwiyeguriye tukimenyana mu mutima, nkukweguriye ukungana ubuzima bwanjye, ntacyo nakunganya muri iyi si usa n'urukundo, urakazuba karashe kiberinka, sinagutaka ngo mbirangize. Uraseka rwose amasimba agasesa. Chérie, urakoze cyane cyane. Chérie wanjye mwiza, chérie yawe, tabaza ryanjye, uri byose nari nkeneye mu buzima, ntacyo naganya ababyeyi bakwibarutse. Barahagije, barahagije. Chérie yawe, chérie. Arafishe.